Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda. Tuzirikane umunsi w'ishingwa rya Repubulika y'u Rwanda. Umunsi wa 28 z'ukwa mbere 1961 ni umunsi udateze kuzibagirana mu mateka y'u Rwanda. Ni umunsi intumwa za rubanda zaturutse mu makomine yose y'igihugu zateraniye igitarama kuri stade ya Demokarasi, maze zifata ibyemezo byo kuvanaho umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, guca mu Rwanda ubutegetsi bwa cyami, gushyiraho ubutegetsi bushingiye ku matwara ya Repubulika. Uwo munsi intumwa za rubanda zaciye ingoma ya Karinga iteye isoni n'ishozi, yari ikirangantego cy'ubutegetsi bwa Gitutsi, zishyiraho ikirangantego cy'ibendera rigizwe n'amabara 3: umutuku, umuhondo n'icyatsi kibisi. Intumwa za rubanda zatoye perezida wa Repubulika ariwe Nyiricyubahiro Dominiko Mbonyumutwa, zishyiraho inzego z'ubutegetsi bwa Repubulika, izishinzwe gushyiraho amategeko n'iz'ubutabera. Uwo munsi Minisitiri w'Intebe Nyiricyubahiro Gerigori Kayibanda yatangaje guverinoma ya mbere ya Repubulika y'u Rwanda, maze intumwa za rubanda zitaha mu makomine zaturutsemo zishimye bitavugwa, zijya gusakaza hose inkuru itagira ukwisa ko zashyizeho ubutegetsi bwa rubanda. Ku itariki ya 28 z'ukwa mbere 2018, ku munsi ngarukamwaka w'ishingwa rya Repubulika y'u Rwanda, radio Ijwi rya Rubanda yahaye urubuga Madame Claire Mukamugema, Madame Madeleine Bicamumpaka na Bwana Valence Maniragena, maze batuganirira ku birebana n'icyo gikorwa cy'amateka kidateze kuzibagirana. Iki ni igice cya gatatu cy'ibyavugiwe muri icyo kiganiro cyo kuzirikana isabukuru y'imyaka 57 u Rwanda rumaze rushyizeho imitegekere ishingiye kuri Repubulika. Urakoze cyane Claire, dusobanuriye kuri bariya barwanashyaka ziriya mpirimbanyi zafashije rubanda kuva mu bucakara. Ni zimwe muri bo, hari na benshi nabo tuzavugaho igihe tuzaba tugira ibiganiro birambuye bijyana n'aya mateka. Ndashima yuko wavuze kuri rubanda rugufi, ariko nagira ngo mbibutse yuko rubanda rugufi bitavugaga gusa abahutu. Hari n'uwabinyibukije twavuganye ambwira yuko tuvuge nka Mbonyumutwa bakimara kumuhohotera, abatutsi bari baturanye nawe barongojwe imbere n'umututsi witwaga Kabirigi. Icyo gihe bafashe ya mbere, nibo bagiye kwa shefu kwiyama no kuvuga yuko ibyo bintu byo guhotera umutware wabo, umusushefu wabo, ko ibyo bintu batabishyikiye. Abo ngabo bari rubanda rugufi, ntabwo bari muri ba batutsi bategeka. Hari ikintu abantu bagomba kumva, nuko rubanda rugufi bitavugaga byanze bikunze abahutu gusa, byavugaga abantu bose bakandamijwe, babona karengane, bacibwaho, bagira bate ibintu nk'ibyo ngibyo, ku buryo umuntu yambwiye ati uwo Kabirigi nubwo yaje kwicwa nyuma, kandi ku buryo ashobora kuba yarishwe n'inkotanyi muri Byumba igihe yari muri Trafipro, ariko kuba ari bo bagiye imbere, abo batutsi bari baturanye na Mbonyumutwa. Ubwo wenda Claire yambwira niba ari byo iyo nkuru bambwiye, birerekana yuko abumvaga yuko hari umuntu barenganura, umuntu bavuganira, umuntu bafashe neza, abo ngabo ntabwo barebaga ngo uriya n'umuhutu uriya n'umututsi, barebaga bati uyu n'umutware mwiza, uyu tugomba kumushyikira, tugomba kwiyama abadashaka yuko ibintu bitugendekera neza. Sinzi niba oya nibyo
nibyo nanjye mu biganiro nagendaga ntanga narabivuze rwose uwo Kabirigi n'abandi bari kumwe bari bafatanyije b'abahutu b'abatutsi bari batuye muri Seychelles ya Mbonyumutwa bari bamaze imyaka 7 babona ukuntu abitaho babona ukuntu abashyirira abana mu mashuri abona ukuntu abafata neza akababwiriza kugira imigenderano kugira isuku akabashyira muri koperative mbese abo nibo bagiye nyine kuwo mushefu ahubwo ikindi nakongeraho ntagitinzeho nuko abo ngabo muri 73 igihe habaga muyaga batangiye kugira ubwoba ntacyo bari bakabatwa ariko abantu bari batangiye kugira ubwoba kuko byari bitangiye kuvuga nako kugera mu misozi ya hafi nibo Mbonyumutwa nanone yafashe baragenda hamwe n'inka zabo bose barirarira baravuga bati umuntu uzadukoraho umuntu uzabakoraho nanjye azaba nkozeho nabo bati umuntu wagukoraho yaba dukozeho barirarira 73 iyo muyaga ntabwo yigeze ikora kuri abo baturanyi ba Mbonyumutwa nyine aho bari batuye aho ngaho iwacu ariko reka tuzabigarukeho rubanda rugufi n'abantu bose bumvaga yuko ibintu bigomba guhinduka n'abantu batari bafite batavukanye imbuto mbese ariko bavukanye ubwenge bavukanye ubushobozi bavukanye ubushake urakoze ako nakongeraho yego ngaho Mado ako nakongeraho donc nuko aho ngaho Madame Mukamugema avuze ati bari bafite ubushake kuko ntuze na determination n'umugambi uko igihe umubyeyi we Bwana Mbonyumutwa yarimo bashaka kumwicira iyo ngiyo donc bimwe byabaye ku itariki ya mbere z'ukwa 11 avuye gusura Kremo umwana we mu ku ishuri nabica mu mpaka yarusimbutse kenshi mu Ruhengeri ibyo nzabigarukaho ku buryo hari igihe bari bamwiciye ahantu hitwa ku Bukamba abatutsi bari bamutegeye ahantu hitwa ku Bukamba ni mu karere kegereye za Cyanika hafi ku mupaka wa Uganda muri hafi mu gace ka Kidaho na komine Kidaho na Nkumba none rero kubera ko nyine abaturage rero mu Ruhengeri abaturage bica mpaka bamunagamo ntabwo nashobora kuba onrovenere ntabwo nashobora kubabwira ukuntu bamwibonagamo nuko baramuhishe bamuhisha mu kiraro cy'amatungo aryamamo bamworosa iby'amatungo urabona nyine ibyatsi amatungo araramo n'ibyo zahitumye zahageze byose araguma abo bantu baraza n'imyambi n'amacumu baramubura ndibuka ko nyiri umwana najyaga mbona donc uwo mugabo yitwaga Mwongereza yazaga mu rugo nyine bikaba ari ibintu bikomeye cyane nyine kumwe mbese umwana bareba nyine areba ntusobanukirwe naje kubimenya nkuze nyine ukuntu nzagera mbabwire n'utundi tuntu twinshi mbese ukuntu n'abakayibanda bigeze kuza iwacu barayoba ari nijoro ariko mana we hari nijoro imvura yaguye barayoba icyo gihe nyine twari tugitiye mu misozi ruguru aho bapapa bavukiye maze bayobye kumwe abantu y'ibishyimbo cyangwa amashaza yeze bayahura noneho ibishogoshogo bakabirunda nko hirya ku mbuga n'iki bavuze aho baryama baragenda barara muri iryo joro nyine baryama muri ibyo bishogoshogo noneho batangiye kuvuga mbese nka kumwe inyombya ziba zitangiye kuvuga abantu batangira gusakuza ngo mutabaye ngo twatewe n'amabandi y'umunduga ngo urumva utwo tuntu twose ni ibintu bya complicité umugambi yaravuye hose abaje gukora inama mu rugo
kandi muri iyo myaka muri ibyo bihe barahigwaga basimbutse urupfu kenshi. Iyo batagira nyine uwo umugambi ukomeye wo kubohoza abantu babo bumva ko ari bwo buzima bwabo ko ari cyo babereyeho, ntabwo bari kwemera kurisika ubuzima bwabo bigeze aho ngaho. Ibyo rero ni ibintu tutagomba gukinisha. Yego twe tugeze mu kinyejana cya 21, amajyambere yaraje, ariko tugomba kumenya ko kugira ngo aya majyambere tuyagereho ari aho byaturutse, tukabyubaha, tukabimenya, abantu bakabimenya, bakamenya ko nta kigerwaho kitaruhiwe, ko turi mu bihe bimwe nk'icyo gihe. Ibyo gukomeza kujombagurana no kugira gute ko no gucagagurana mu bintu by'amafuti, kibyo ari bituma nyine iyo nabo babigenza gutyo. Ntabwo iyo ntambwe ya Repubulika y'uwo munsi yo kuri uyu munsi twibuka watumye dukora iki kiganiro baba baragezeho. Icyo kintu kigomba kuzirikanwa cyane rwose. Kundangirira aho ngaho. Urakoze cyane. Ni byiza kutwibutsa ayo mateka. Nari nagize nyine ngo ndibuze kukubaza bica mu mpaka muzite, ariko kubera ko ikiganiro tugomba kugira aho tugisozereza, turaba tubicumbikiye ahangaha. Tuzabigarukaho mu biganiro by'amateka tuzahuriramo mu minsi iri imbere no mu mezi ari imbere. Tuzajya tubigarukaho ku buryo burambuye kugira ngo abatari babizi cyangwa se abashaka no kubyirengagiza bongere basubize amaso inyuma, bamenye uko ibintu byagenze, kugira ngo uwo munsi wo kubohora abenegihugu no gushyiraho repubulika ubeho. Nagira noneho ngo turebe icyo twavuga. Wenda nasaba Valensi kubitunyuriramo. Muri 59 habaye revolution. Contexte y'iyo revolution yaravuzwe kandi mu magambo make byanyuzwemo twihuta. Iyo revolution iza kubyara declaration ya repubulika. Hashyirwaho repubulika, ubutegetsi bushingiye ku bwami buvaho. Nyuma repubulika yarakomeje na n'ubu, nibura mu magambo u Rwanda ruracyavuga ko ari repubulika. Icyatumye nasabye yuko tureba ubwoko bw'akarengane kariho icyo gihe, uko ibintu byari biteye icyo gihe, kugira ngo abantu batubanjirije, abarwanashyaka batubanjirije bavuge bati ibi ngibi turabihinduye kandi tubihinduye ku buryo, kwari ukugira ngo tuze no kusubiza amaso inyuma ubu ngubu turebe tuti ese umurage baduhaye, ibyo batugejejeho ku iyo tariki tuvuga yuko bakoze igikorwa kigaragara, igikorwa cy'ingenzi, kuko nta numwe uvuga yuko igikorwa bakoze kitari gikwiriye. Nta numwe n'ubivuga yarakwiye kujya agenda akabivuga yihishe. Nta munyarwanda numwe ushobora kuvuga yuko ibyakozwe muri 59 kugera muri 61 mu mpera zawo, kuko muri 61 no mu kwa 9 habaye kamarampaka yashimangiye ibyakozwe. Nta numwe mu banyarwanda bafite ubwonko n'ubwenge bashobora kuvuga yuko ibyabaye muri 59 bitari bikwiriye, byabaye muri 61 bitari bikwiriye, ko byari bibi n'ibiki byose. Nagira ngo nsabe Valensi ubwo n'abandi bari muri buze kumwunganira, ese ubu ngubu twavuga yuko iyo repubulika, kuko repubulika bisobanura ubutegetsi bwa rubanda. Icyo gihe rubanda yashyizeho ubutegetsi, bavanaho uburetwa, bavanaho gihake, ibyo kujya kuba propriete y'undi muntu bivaho, bakora icyo bita kwishyira kwizana, kuko icyo gihe no mu ndirimbo zose baririmbaga ku buryo bweruye bati kwishyira ukizana. Ubu ngubu nyuma yaho
abana b'inyenzi z'icyo gihe Claire yavuzeho zateraga izo zishe Kayuku, zishe n'abandi benshi, izo nyenzi zishe n'abari ba Shadrach benshi cyane, baje kureba basanga wenda ibyo bintu bidakwiriye. Nyuma inyenzi zivukamo inkotanyi, niyo n'amateka, ntabwo ari ukuvuga ngo niko byagenze. Inyenzi ziza kwiyuburura zivukamo inkotanyi ziza gutera igihugu, noneho abazifashije barazifasha, abarangaye bararangara, inkotanyi zifata ubutegetsi, igihugu gikomeza kwitwa repubulika, ubutegetsi bukomeza kwitwa bwa repubulika. Ariko ese hari icyahindutse? Ese icyo abo barwanashyaka bacu baharaniye cyo kubohoza rubanda, cyo kubavana ku ngoyi, cyo kubavana ku buretwa, cyo kuvanaho ukwica ugakiza, ese cyarashize cyangwa cyaragarutse? Icyo ni ka evaluation gatoya nsaba kugira ngo tubiganireho, kuko hari n'uwigeze kunyandikira ambwira ati ubundi bimaze iki gukora ibiganiro nk'ibi ngibi bisingiza repubulika kandi repubulika itakiriho? Bo ngaho Valens. Urakoze Simeho. Ndagira ngo mbere yo kugera aho ngaho mbanze nshimire abavandimwe turi dusangiye iki kiganiro ku bintu bavuze, wenda aribyo naheraho kugira ngo ngire icyo mvuga, nubwo wenda numva iki kibazo cyakwicara gikwiye kuzaza neza mu biganiro biteganya kuzagira nyine bijanye n'amateka, ariko nta mpamvu nagira icyo mvugaho. Madarina yavuze ati, yashimangiye cyane ku kintu cyitwa intelligence, doko avuga ati abantu babanje kubona uburezi bagakora uko bashoboye kugira ngo bumve ko inyungu za rubanda bagomba kuziharanira, aribyo nyine twumvise bariya bizi zaza n'abandi bize mu maseminari, bakumva ko inyungu za rubanda bagomba rwose kuziharanira. Bivamo ya revolution twese turi kwizihiza, bivamo repubulika duhimbaza uyu munsi. Abanyarwanda bagomba kumva nyine ko ubutegetsi bwabo ari bo bihitiramo abayobozi, noneho nabo bagakora barangamiye mbere na mbere inyungu za rubanda. Yumvikana abantu dufite intege nke, n'aba barwanashyaka dushimisha byageze aho wenda ibintu biba uko batari babiteganyije, haba impinduka twagiye tuvuga, imwe Marie Claire yabivuzeho yo muri 1973, ndetse haba na 1990 umaze kuvuga wese naho u Rwanda ruterwa. Nkabanyeka ko ubitwemereye twazabigarukaho mu mateka azaza, ariko ntibyambuza kuvuga ko n'iki gihe, kuko nge nakunze kwibanda no gukora peteteri icyo umuntu yakwita parallel, n'iki gihe turimo kitoroshye. Abanyarwanda twese dukeneye ko abumva ko bafite umwenda bafitiye abanyarwanda, kubera ko wagize amahirwe yo ukiga, abandi bagira amahirwe wagize ngo nabo bige, ukaba ugomba kubabera intwararumuri. Dukeneye intwararumuri nk'aba Kayibanda, nk'aba Gitera, nk'aba Mbonyumutwa, nk'aba Bicamumpaka, benshi kandi barahari. Noneho izo ntwararumuri zigakora. Tuzi neza nk'uko wavuze utubwira ukuntu umubyeyi wawe ari konseye yagiye Igitarama akavuga ko agiye muri Vuga, ariko akagera aho yari agiye bagashinga repubulika. N'ubu ngubu birakwiye ko mu Rwanda rw'ubu, mu banyarwanda b'ubu, haboneka abanyarwanda biyemeza bakavuga bati tugiye duhagurukiye u Rwanda, tugiye kugira ngo gukora ku buryo abanyarwanda basubirana mbese ishema ryabo, bagira ibyo abatubanjirije bari abaduhaye repubulika bayishinze bari batuzaniye. Ubu ngubu bisa nkaho byakemereye, kubera ko turi kwiraza, nta muntu wakwiraza yaza mu iminsi mwese mwumva by'abantu bahinga ibirayi bakabura uko babigurisha, bari kwicwa n'inzara, abanyeshuri abana babo badashobora kujya mu ishuri. Donko Simeho wenda nabivuga gutyo bitaroma, ariko mbere yuko ndangiza ndagira ngo mbibutse ko turi kuzirikana uyu munsi wa repubulika. Kuri uyu munsi wa repubulika njyewe nshimishijwe n'uko n'ishyaka ndimo naryo uyu munsi ryizihije imyaka 5 rimaze rivutse. Aba wenda mubinyemereye n'ababwira ko dufite ishema ryo gutangaza ko abanyarwanda tubona b'intwari bashobora kuba ari intwararumuri dushobora kugenderaho. Muri bo wenda navuga
nk'abanyapolitike Madame Victoire Ingabire, Deogratias Mushayidi, Diane Shima Rwigara, avuga abantu bari muri societe civile nka Matata Yosefu, Kizito Mihigo, ewe nawe Simeo, kubera ko mu bantu batinyuka kuvugira rubanda bakavuga bati ibintu sibyo, nimugaruke mu bikore mu birebe neza, numva ari ibintu tugomba mbese tukeneye intwara rumuri nk'abariya abagabo b'imena tukwibuka bariya Madamu Claire amaze kongera kutubwira, ariko nabo dukomeza kuzirikana. Habyarimana Gitera nongere musubiremo, Mbonyumutwa Dominico, Kayibanda Gregory, Habyarimana Venali, ndetse n'umwami Mutara, kuko nk'uko twabivuze mu kiganiro we byavuzwe ko atageze aho murumuna we yagiye kuja kwica abantu, abasanze ari kugenda puenta ngibi tubona nanone bagenda bakaroba umuntu bakamwica muri iki gihe. Yabatindiye, nasaba ko ibyo kugereba neza ibyo tugomba gukora, byo kwanariza neza uko abanyarwanda b'ubu twifashe, niba dufite intwara rumuri zihagije dushobora gukurikira zikatugeza ku kugarurira Repubulika y'u Rwanda isura yayo, rwose twazabikomeza mu biganiro biri imbere, ariko ndabashimiye ko mumpaye ubushobozi bwo kugira ngo ngire icyo muvuga. Bakoze. Impamvu nari mbizanye, yego ni byiza yuko tuzabigarukaho kuko n'ikiganiro kimaze umwanya tugomba gusoza. Hari Paul wanditse abaza ati utubariza abo batumirwa uti bimaze iki kwishimira demokarasi na repubulika kandi ubwami bwaragarutse? Ntibyaba ari nko kwishimira gukira malariya kandi yongeye kugufata? ngicyo mvuga Madalina bibaye igitekerezo cya buri wese, ariko rero niba ubu ngubu ubutegetsi buri mu Rwanda ari bubi cyane, ntabwo bwatubuza kwibuka ibyiza Repubulika y'u Rwanda yari yaragezeho muri ibyo bihe n'ukuntu yaharaniwe. None se utigira ku mateka azigira kuki? Niba ubwami bwaragarutse se turekere iyo? None se niba ari uko bimeze muri iki gihe mu Rwanda, ibyo tubona byose akarengane n'iki, umwami muri Repubulika nawe byananiye kuyivanaho, ibyo ari byo byose, uwo nguwo akubwibyo yagombye gutekereza ko n'uwagaruye ubwo bwami ariko atabugize ubwami ofisiyeri, ko iyo Repubulika ikiriho kariya nawe kigenderaho ko byamunaniye kuyivanaho, kubera ko bayishinganye umuzi muremure cyane. None se niba tutabasubiriyemo abataza aya mateka ngo babyumve, nabo bibatera akanyabugabo, bumve ko ibintu nta wundi uzabibakorera, ko aribo bazabyikorera. Aba bakoraga muri ibyo bihe Bicamumpaka yavaga irwaza mu Bugarura ku igare mu ntangiriro za 50, kuko yagize imodoka hari mu 57 niho yagize imodoka bwa mbere, ariko mu 57 ibyinshi byari za contact gusurana kugira gutega uko bakayibanda bazaga mu rugo, uko nabo bazaga bajyaga iwe naho bahuriraga n'ibiki, hari n'intumwa, hari n'izindi ntumwa yoherezagayo akajyayo, yagera ko akayibanda bakaba bamuzi ko ari intumwa iturutse kugarura iki. Ibyo byose ni abantu bakoraga nta bundi buryo bugezweho buborohereza bafite, ariko byageze aho kubera uwo mutsi no kumva ati tugomba kurenganira abacu babigezeho. None uwo nguwo ati gusa umuntu wamusubiza iki ngo ubwami bwaraje ngo turekere iyo? Ahubwo keretse ahubwo we niba avuga ati nishimiye ko ubwo bwami bwagarutse mu ceceke byararangiye, cyangwa yarabwemeye, we yarabwemeye. Ubwo so ngo umuntu uvuga iyo magambo ngaye mu kiganiro nk'icyo abavuze iki koko? Abakivuze kuko abatanze igitekerezo wenda wavuga uti ntabwo turi kwishimira ko byagarutse, ariko tugomba kumenya inzira twanyuze kugira ngo dutekereze no ku nzira twakongera kunyura kugira ngo ibibi byagarutse bizagira. Ariko ntabwo bavuga ngo ese ubwo abavuze iki,
ariko n'ikibazo niba naho ngaho rero ikibazo ide abayitanze nabi kwa ntabwo wasuzugura umuntu ngo atanze ide nabi ubanza kumwereka yuko ngo ibyo avuze nta gaciro kuko hari abenshi bavuga yuko bamwe bavuga ngo ni Kagame d'ailleurs benshi bavuga ngo ni Kagame ariko nabyo ni ibintu umuntu agomba kugarukaho ngo yatobye Repubulika n'ibiki byose ntabwo ari Kagame ni FPR yazanye ubundi bwoko bw'ubutegetsi butari Repubulika butari kami kandi buri hanyuma yuko byari byifashe haba igihe cya Repubulika nyayo haba n'igihe cy'ubwami donc yakoze ikintu ngo ni Kagame watobye si Kagame ni FPR kuko hari benshi bakomeza kuvuga ngo Kagame avuyeho impundu zavuga kandi bakibagirwa ibyavugwaga mbere ubwo rero nagira ngo uwo nguwo wabibajije Paul wenda yabibajije agira ngo abasabe nyine mutekereze kuri icyo cyuko byagarutse noneho byahinduka bite niba byaragarutse bizagenda bite ese dufite impirimbanyi nk'izo ngizo z'icyo gihe ese context iriho ubu ngubu yadufasha ese hari amasomo twakura mu buryo abarwanashyaka b'icyo gihe bakoze wenda akibaza agira ngo ashiture abantu abasabe kureba bati ko bintu byari byiza bikaba byarasubiye irudubi byaragiye rudubi twabigenza gute kujya duhura gusa tukavuga ku itariki n'iyi ngo byari byiza ese birahagije aravuga ati ngo ni nko kwishimira kuba wigeze gukira malaria ngo kandi ngo yongeye kugufata ubwanjye rwose afite ishingiro kubibaza kuko bituma umuntu avuga ati ko noneho malaria yongeye kumfata biragenda bite ndanywa bya binini cyangwa ndashaka ibindi byise cyangwa ndekere ibyo byose n'ibiri muri essence yabikoze ibisubizo yabibonye voilà kandi nicyo twatubije muri iki kiganiro bon shobora kugira ko nongeraho gakeya wenda nongoje wenda ndamera nk'uyisubiramo gatoya ariko ndagira ngo mbitsindagire uwo Paul ndamushimisha ikibazo mu by'ukuri gifite ireme ariko ikintu twe twavuze uyu munsi n'impamvu twagarutse kuri iyi tariki ni ukugira ngo twongere turebe inyuma kuko nk'uko wabivuze utangira ikiganiro iyo utazi aho waturutse ntumenya niyo ukuje twongere turebe inyuma twibuke ukuntu iyi Repubulika y'u Rwanda yashinzwe turebe abo bagabo nyine wumvise ko twabagarutseho inshuro nyinshi kubera ko babaye mu by'ukuri intwararumuri bakoze ibishoboka byose kugira ngo Repubulika ize noneho tuvuge iki gihe turimo dushingiye kuri ibyo bibazo uwo Paul avuga ngo ubwami bwaragarutse ntabwo ubwami bwagarutse ariko hari situwasiyo itari nziza mu Rwanda mbese mu Rwanda mu banyarwanda turiho ubu ngubu dushobora kwibonamo za ntwararumuri zidufasha kugarura u Rwanda tukarugarura isura yarwo nyarwanda rukongera rukaba u Rwanda rutemba amata n'ubuki abanyarwanda bose bisangamo icyo ngicyo kikaba kiri mu byo nge numva tugamije muri ibi biganiro by'amateka kugira ngo turebe koko uburyo abanyarwanda kuko nka Claire yakomeje kwensita avuga ati abanyabwenge abo banyabwenge bagomba kumurikira abanyarwanda bose tubyumve bigaragare ko uko dushoboye twose kugira ngo u Rwanda ibintu bibi bihari bihinduke kandi bihinduke ku buryo bunogeye abanyarwanda benshi urumva aho ngaho rwose uwo mugabo twamushimira ariko natwe nibyo tugamije muri ibi biganiro urakoze cyane erega na Claire icyo kibazo yagisubije mbere kitaranabazwa avuga ati hariho abantu bagwa mu mutego bakawizihirwamo ati ibyo ni ukubitekerezaho abantu bakihana nta muntu ukwiye kugwa mu mutego ngo awizihirwemo nta muntu ukwiye kugwishwa mu bucakara mu buja nk'ubu ngubu ngo abyizihirwemo ahubwo kubera yuko twabonye urugero rw'ukuntu ibintu byari bikomeye ariko bakanga abatubanjirije bakabigobotora kandi nta muwaye bari bafite nk'izo dufite imodoka ntazo bari bafite amagare n'umwe wari uyafite benshi bagendaga n'amaguru nta telefone bari bafite n'ibiki byose ubwenge bari barize ariko bari barize biciriritse ariko ibyo bakoze ni ibintu byagaragaye byatunaniza iki twizihirwe mu bintu nk'ibi dutsindwe byagenda bite
ubwo nagira Icyakora yego uwo mugani madame Mukamugema yavuze ati kugwa mu mutego ukawizihirwamo nicyo gisubizo koko kuri Paul. Ntabwo tugomba kugwa mu mutego ngo tuwizihirwemo kwa niba iyo repubulika abo bandi baragize ntuze ubutwari bwo kwitanga bakayishinga bashaka kurenganira rubanda, kandi ibyo koko wamugani nk'uko bisobanuye nta wabihakana. Ahubwo akandi kantu nashakaga kongeraho nibagiwe muri ikiganiro cyacu, tujuru ngenganisha kuri intelligentsia, nubwo bari barize amashuri aciriritse, ariko icyo gihe yari menshi ugereranyije nuko amajyambere yageze muri ibyo bihe. N'intangamu bari barize za universite bari bake icyo gihe. Donc muri icyo gihe ngewe nzi abantu muri za 60 mu ntangiriro za 60. Umva ibyo byose niho byabiri mu bikorwa. Izo ntwari turimo tuvuga zari ziri kwivurguta muri ibi bibazo byose, ariko kubera ibyahame ryabo byo kuvuga ati umwana w'umuhutu nawe aje, umwana wa Giseseka wa Rwanda nawe yigi amenye ubwenge, bityo azateza imbere, yiteza imbere, ateza imbere nabi. Hari umuntu uherutse kumbwira ati ubintanga bambwiye ati naje kwiga ino muri 60, ati wese ntiwari wakanavutse, ati kandi ni papa we wanyohereje. Akohereza ate muri za 60 ko na independence itari yakabaye. Ati icyo gihe ati we na Kayibanda bazengurukaga amashuri ahantu hari abana icyo gihe nta bahutu bigaga universite, abana bahutu barangije za secondaire n'iki, ati nibo baje kutureba, baratwambika, baduha imyenda, baratuzana, badutekesha indege. Ati tuzino, ati rere kuzino uvuye muri zo kondisiyo twe twabaga icyo gihe. Ati muri ibyo bihe nangaha twigiraga muri universite hari ya 11 ni universite nangaha icyo gihe iri mu Bafarama, ariko icyo gihe bigaga mu Gifaransa. Nyuma haje kubi intugundi hagati y'Abafarama n'Ababaro, none bicamo kabiri, igice cy'Abafarama kiguma mu Bafarama 11, ikindi kiza hano iwacu muri bice by'iwacu Ruveraneve. Icyo gihe rero bo barazaga bose bakagira 11. Muri ibyo bihe za 60 nangaha mu Bubiligi, abanyeshuri babaga kuri za campus bakiga, ariko akenshi bose muri weekend bataga iwabo. Ati twageze ino dusanga ba papa wawe baradushakiye imiryango iza kudufata, baje kudufata ku kibuga, ku buryo natwe muri weekend kuwa gatandatu no ku cyumweru twabaga tuzi ko tubujye mu muryango w'abazungu. Muri za 60 sitopre umva ukuntu abo bantu barorganize koko, kandi ukibaza babikoze gute nta telefoni, ariko byarabaye. Iyo ni témoignage. Nuko murakoze. Icyo cyari igice cya gatatu kuri 4 bigize ikiganiro radiyo ijwi rya Rwanda yagiranye na Madame Claire Mukamugema, Madame Madeleine Bicamumpaka na Bwana Valence Maniragena ku itariki ya 28 z'ukwa mbere 2018, umunsi ngarukamwaka twibukaho ishingwa ry'ubutegetsi bwa Repubulika mu Rwanda. Biracyaza. Iyi ni radiyo ijwi rya Rubanda.